Nshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Mbu umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho ngorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ndendigewe ngo wewe ngewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe none icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye kuri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefona niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe? Ntangiye mbashimira rero ku bwitange bwanyu bwa buri gihe bwo gutega amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo. Uno munsi umwami wacu yasubiriye kutugirira ubuntu bwo kuduha ijambo ry'Imana dukeneye muri ino minsi y'imperuka kugira ngo nazaza azasange twiteguye tutazahusha ijuru. Uno munsi turaja gushishikara kuganira ku butumwa Imana yampaye kubagezaho uduhamagarira gukanguka. Kuba tabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere 23 byatambutse kuri buno butumwa, twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka kwari ukwibagirwa Imana ukayikura mu bitekerezo byawe, umutima wawe ugahugira ku bindi bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka ni ugutandukana n'Imana kubwo kuyimura mu mutima wawe ukawimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana, aba yarateye Imana umugongo. Kubwo gutakaza ubwo bushobozi Satani acaza agafata icicaro mu mutima we akuririra kuri bimwe yagize ibigirwamana bye akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu, iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo tugendera mu bubata bwe akadukoresha ibyangwa n'Imana kuko ni wese w'ibyaha. Umuntu usinziriye utari maso aba ari mu byaha. Niko gupfa kw'imitima yacu, niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya ko ibidusinzirije ari bituma tuva ku Mana tukimura Imana mu mitima yacu, bikaba ari byo dushikamisha ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiye mu buryo burambuye ku bituma dusinzira n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twaratangiye no kuganira ku nama umwami wacu Yesu Kristo atugira kugira ngo duhore turi maso tutazatungurwa. Twavuze inama ya mbere atugira ko ari ukwitondera amategeko ye ariyo yaya, kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Inama ya kabiri twaganiriyeho nuko tugomba kwirinda guteshuka ku masezerano twahaye Imana n'abantu. Inama ya gatatu twaganiriyeho iduhugura guhora twiteguye nuko tugomba guhora dushakisha kwera nk'uko Imana yera, bitabaye ibyo ntituzabona umwami Imana. Mu biganiro byatambutse twarasobanuye mu buryo burambuye kwezwa icyo ari cyo n'ibyo twakora kugira ngo twezwe, kandi duhere twibuka ko twezwa mu bitekerezo. Musomye cya gitabo nandika cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana mwasobanukirwa kurusha. Twanaganiriye no ku mpamvu abantu bakira agakiza ariko bakadindira ntibigere batera imbere ngo bahinduke bezwe. Twanaganiriye no ku mpamvu n'uburyo abantu baba barakijijwe bakuzuzwa umwuka wera w'Imana bakagera no ku rugero rwo gukorera Imana
hama bakagwa bakabivamo. Haba gukomeza amategeko y'Imana ariyo kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse, haba gukomeza amasezerano twahaye Imana n'abantu, haba ikibazo cyo guhora dushakisha kwera ariko gutungana kugira ngo tuzabone Imana. Izi nama zose Yesu Kristo atugira zikubiye mu gice kinini ca mbere c'impanuro, aho Yesu Kristo yatubwiye ngo muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azazira igihe mudatekereza. Nico gituma mugomba guhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu agahora yaka. Iri ni jambo dusanga muri Luka mu gice cya 12 ku murongo wa 35. Igice cya kabiri kigali c'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso niki: mwirinde mudahagarika imitima yanyu, mwirinde abajura b'amahoro n'umunezero. Igice cya gatatu kigali c'impanuro umwami Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso nuko dutwarana kuko ijuru yatwaranirwa kandi intwarane zizarigishamo imbaraga. Ibice bitatu bya mbere ibinyene tumaze kuvuga twabiganiriyeho mu buryo burambuye. Uno munsi turashishikara kuganira ku gice cya kane twatangiye kuganiraho hashize ibyumweru bibiri, arico ciki: twirinde uko tugenda tutagenda nk'abatagira ubwenge. Twavuze ko umunyabwenge ko aruzi ico yakora ngo azabone ubugingo buhoraho, kuko kuzabana n'Imana mu ijuru niyo ntego ya mbere y'Imana kuri twe. Twavuze ko hari uko tugomba kuba tumeze kugira ngo tuzabone Imana, kandi uko tugomba kuba tumeze nuko tuzaba dusa na Yesu Kristo. Niyerekanwa tuzasa nawe. Utazasanga asa nawe ntabwo azabona Imana. Kwishushanya na Yesu Kristo nirwo rugendo rurerure turimo muri ino si kugira ngo tube dukwiriye kwitwa abana b'Imana, barumuna b'umwami wacu Yesu Kristo. Ishusho ya Yesu Kristo tugomba kwambara natwe tukava muri kamere muntu y'ibyaha, nuko tugomba kugira urukundo, tukaba abanyakuri, tukagira guca bugufi mu mitima yacu kugira ngo tubashe kubaho ubuzima bwo korohera abandi kandi tukaba abantu bumvira. Ibi byose twabiganiriyeho mu kiganiro ca 22 n'icya 23 nk'imyitwarire isobanura uko tugomba kuba tumeze kugira ngo umwami wacu Yesu Kristo azemere kutujana mu ijuru. Uno munsi turaganira kuco twakora kugira ngo twambare ishusho ya Yesu Kristo tuzabashe kubana nawe mu ijuru rya data. Mu yandi magambo ni ukuganira kuco twakora kugira ngo duhinduke tube ibyaremwe bisha byavutse ubwa kabiri, mu kuva muri kamere y'ibyaha tukambara ubukiranutsi bwa Kristo. Buriya uguhinduka k'umuntu ntabwo koroshe. Kugira ngo umuntu ave muri kamere yavukanye ntabwo ari umurimo w'umunsi umwe cyangwa umwaka umwe, ni umurimo umara iminsi umuntu afite yo kubaho kwe ukarangira ku munsi wo gupfa kwe. Ibi bigaragaza ko bigoye ko kamere iranduka burundu, ariko nanone icyo tuzi cyoco nuko nta cananira Imana. Kamere zacu tuzimuzaniye tukazimuhishurira tukamusaba kuduhindura, azazidukiza. Niwe muganga mukuru ubugingo bwacu ndetse ni nawe muganga w'imibiri yacu. Umwami wacu Yesu Kristo ni umuhanga, afite ubwenge buturengeye. Azi rero inzira azatunyuzamo kugira ngo agende adutandukanya na kamere zacu imwe ku yindi. Abasomye cya gitabo nandika c'ubuhamya bwanje na Yesu Kristo cyitwa ngo Yesu yaranyiyeretse, babashije kubona ingene umwami wanje yagiye ankuramo uburakari, ingene yampaye kubabarira, ingene yankijije ubukunzi bw'inda, ingene yankuye ku nzoga n'ibindi. Utaragisoma azagisome, kizamugirira umumaro. Uko niko kutwimura, akadukura mu butware bwa Satani budukoresha ibyaha, akadushyira munsi y'ubutware bwe bwo gukiranuka. Mu kutwimura ntabwo aduhutaza, adutwara buhoro, akagenda tunyuza mu bintu bituma tumenya neza uko tumeze by'ukuri, ko twahindutse cyangwa tutarahinduka na gato, cyangwa nyimba twarahindutse
ariko tukaba tutaragera ku rugero rukwiriye. Umwami wacu Yesu Kristo agenda tunyuza mu bintu bitugerageza kugira ngo twimenye kandi abitwigishirizemo. Ibigeragezo buriya niryo shuri ry'Imana. Tuvuge nk'urugero kugira ngo umenye ko utagira umutima ubabarira, kandi kugira ngo Imana ikwigishe kubabarira uzagira gutya ubona abantu wahora ukeka ngo ni inshuti zawe baguhagurukiye, cyangwa ubone hagati yawe n'uwo mubakanye cyangwa hagati yawe n'abavandimwe bawe imibanire ihindutse, hazemo kudahuza no kutumvikana. Ubundi kugira ngo umenye nyimba ufite urukundo nyakuri cyangwa utarufite, kandi kugira ngo ikwigishe kugira urukundo rudashingiye ku nyungu zawe, Imana iza guhuza n'abantu utazi bakeneye ubufasha bwawe, arebe yuko ubafasha cyangwa ubihorera. Ijambo ry'Imana muri Yesaya mu gice cyaho cya 42 ku murongo wa 16, Uwiteka Imana yacu aravuga ati, impumyi nzaziyobora inzira zitazi, nzinyuze mu tuyira tutigeze kumenya. Umwijima nzawuhindura umuco imbere yazo, n'ahagoramye nzahagorora. Ibyo nzabibakorera kandi sinzabahana. Imana rero ni itwiyoborera ikatwigishiriza. Igikuru nuko twemera kuba abigishwa be. Hari igihe twiga tukamenya, ariko hari n'igihe tuyoberwa. Niko kuneshwa. Iyo tuneshejwe ibyo ari byo byose tuba twize, ubutaha tuzanesha kuko tuba twabonye aho twanesherejwe tukikosora. Umunsi umwe hari ikosa nakoreye Imana, nihanandira cyane kuko numva nayibabaje. Noneho icyagiye kuntangaza nuko nubwo nari namubabaje atankankamiye, ahubwo yarampojeje ngo humura mwana wanjye, ngo iyo umwana yayobewe niho yiga akamenya. Umwami wacu Yesu Kristo aroroheje mu mutima we, ni nacyo kiduma adutwara buhoro buhoro ntaduhutaze. Afite kwihangana kwishi muri we. Duhora dukosha akatwihanganira, agerageza gushaka uburyo yadukosora tukava mu bibi burundu. Ijambo ry'Imana ritubwira neza muri Yesaya mu gice cyaho cya 52 kuva ku murongo wa 10 kugeza ku wa 12 riti, Uwiteka ahina umwambaro ku kuboko kwe kwera imbere y'amahanga yose, impera z'isi zose zizabona agakiza k'Imana yacu. Nimugende musohokemo, ntimukore ku kintu cyose gihumanye, muve muri Babiloni hagati. Ntimuzavayo mwihuta, kandi ntimuzagenda nk'abahunga, kuko Uwiteka azabaje imbere, Imana ya Isirayeli niyo izabashorera. Babiloni rero hano ishaka kuvuga mu byaha. Imana yatubwira ngo nimuve mu bibi, nzabafata ukuboko mbane namwe, sinzabahana, sinzabareka mwenyene, nzabana namwe. Kandi ntimutinye, mugende muje ku rugamba, nzarwanana namwe. Nugwa nzakubyutsa, nutsitara ugakomereka nzakuvura, nuntabaza nzagutabara. Imana ikidutezeho gisumba ibindi ni ugukura kwacu mu buryo bw'imyitwarire, tugakura mu ngeso zacu nziza. Gukura kwacu kudusaba kubifatira ingamba, tugashyiramo ubushake kandi tukabigiramo kwihangana no kutava kwizima mu ngamba dufata. Imana rero izi ntege zacu nke nk'abantu, izi ko mu mbaraga zacu ko tutabasha kuva mu byaha ngo twihindura abakiranutsi dukizwe. Imana irabizi neza ko yagerageje guhindura Abanyisirayeli ikoresheje amategeko bikananirana. Niko kohereza umwana wa Yesu Kristo kugira ngo abazamwizera bose azabaho ubushobozi bwo guhinduka abana b'Imana. Iri ni ijambo dusanga muri Yohana mu gice cyaho cya 1 ku murongo wa 12. Umwami wacu Yesu Kristo rero yaje afite ubwo bushobozi, afite ubwo bubasha bwo kugira ngo aduhindure, tuve muri kamere tuvukana, noneho twambare kamere y'Imana. Hari icyo rero tugomba gukora kugira ngo natwe tubone ubwo bushobozi. Icyambere, tugomba kugaragariza Imana guhitamo kwacu n'ubushake bwacu bwo kwishushanya na Yesu Kristo,
duhitamo ko Yesu wenyine aba ari we utubera umwami n'umutware. ni ukuvuga ko tugomba kwemera kuyoborwa no gutegekwa nawe. Iyi niyo ntambwe ya mbere kandi nitwe tugomba kuyikora kugira ngo Imana ihagurukire kudufasha. Imana ntifasha abadashaka kuko Imana itaje idufata ku ngufu. Aha ndashimangira kino gitekerezo kuko ni ingenzi. Mbabwira ngo icyo tugomba kutibagirwa na rimwe nuko urugendo rwo kwishushanya na Yesu Kristo rutangirana no guhitamo Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wacu. Igihe cyose utaramwiyegurira ngo wemere kuyoborwa nawe nk'uko nari maze kubivuga, ntushobora gusa nawe ngo bikunde. Imana ihagurukira kugufasha ari uko ugaragaje ugushaka kwawe, ugafata ingamba wowe ubwawe yo guhamagara Yesu Kristo ngo aze mu bugingo bwawe akwiyoborere. Imana ntabwo ije ikora yonyine, ikorana natwe. Nicyo gituma itegereza ugushaka kwacu, igategereza ugufata ingamba kwacu. Umunsi umwe yambwiye ngo ngwino tujane ku rugamba. Ubu niho ndiko ndasobanukirwa neza urugamba yavuga urwo ari rwo, nayo ahandi ho narabyibajije biranyobera. Ariko namaze gusobanukirwa yuko urugamba Imana imbwira ari urugamba rwo kunesha kamere zanjye. Kugira ngo rero tuneshe urwo rugamba, hari intwaro umwami wacu Yesu Kristo yaje atuzaniye aribwo bushobozi bwe. Ariko nyene kugira ngo urwane urwo rugamba runeshe, bigusaba kwitaho izo ntwaro, ukamenya uburyo wazakira n'uburyo wazikoresha. Izo ntwaro Imana yaziduhishuriye muri Yohana mu gice cyaho cya mbere kuva ku murongo wa 14 kugeza ku wa 17, aho yatubwiye ati: Jambo uwo yabaye umuntu abana natwe, yuzuye ubuntu n'ukuri, kandi bimwuzuye akaba ari byo twahaweho n'ubuntu bukurikira ubundi, kuko amategeko yatanzwe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo. Izo ntwaro n'ubuntu bw'Imana niyo mpano ikomeye umwami wacu Yesu Kristo yaje atuzaniye igihe yaza mu isi, kugira ngo idukize kamere nk'uko Paulo yabitubwiye mu Efeso 2 ku murongo wa 8 ati: mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Intambwe ya kabiri noneho yo kubasha kwishushanya na Kristo ni kwakira ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana nk'uko twakomeje kubivuga bugizwe n'ibintu bitatu bikomoka ku Mana yonyine. Twarabivuze igihe kinini kandi twaranabyanditse muri cya gitabo cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana. Mukomeze mu gisome kugira ngo musobanukirwe. Ubwo buntu bw'Imana bugizwe n'ijambo ry'Imana n'imbabazi z'Imana tubonera mu maraso Yesu Kristo, ndetse n'imbaraga z'Imana ari wo Mwuka Wera. Ibi bintu bitatu kugira ngo bigire icyo bimara mu buzima bwawe, bigusaba ko ubyakirana ukwizera ko bifite imbaraga n'ubushobozi byo kugukiza, imbaraga n'ubushobozi bwo kuguhindura. Twakijijwe rero kubwo kwizera. Kubwo kubigirira icyizere bituma tubigirira inyota n'ishaka yo kubyakira, noneho tugakora icyo tugomba gukora kugira ngo tubibone. Kugira ngo utunge ijambo ry'Imana mu mutima wawe, bigusaba kurisoma uryitayeho, ugafata umwanya ukwiriye kugira ngo urisobanukirwe, ugakora ibishoboka byose kugira ngo urifate mu mutwe, urishyire mu bitekerezo byawe, noneho uhora ubyibwira amanywa n'ijoro. Ibi bigufasha kuryibuka igihe cyose ukeneye guhitamo icyo ugomba gukora mu bihe bitandukanye, kuko niryo ridufasha guhitamo neza. Urumva rero, ntabwo uba ukiyoborwa n'amarangamutima yawe, uba usigaye uyoborwa n'ukuri kw'Imana ari ryo jambo ry'Imana. Iyo uyoborwa n'ijambo ry'Imana, uba uyoborwa n'Imana yonyine, kuko iba ariyo igutekerereza ikoresheje ijambo ryayo. Imana yagaragarishije ibitekerezo byayo ijambo ryayo. Nuko rero imitekerereze mishya y'Imana niyo ibasha kudukuramo imitekerereze ya kamere twavukanye,
kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu. Imitekerereze mishya iduhesha imyitwarire mishya ikomoka ku Mana. Guhinduka kwacu gutangirira mu guhindura imitekerereze. Igihe cyose utarahinduka mu mitekerereze ngo ubuzima bwawe ubuyoboze ibitekerezo byiza, ntushobora guhinduka. Kandi ibitekerezo bizima bikomoka ku Mana. Ibyo bitekerezo Imana ikaba biduhishurira mu ijambo ryayo nk'uko twari tumaze kubivuga. Nicyo gituma muri Zaburi mu gice cya 32 ku murongo wa 8 Uwiteka Imana yacu aratubwira ati, nzakwereka inzira unyura, nzakugira inama, ijisho ryanje ntirizakuvaho. Inzira ni Yesu Kristo, kandi Yesu Kristo niwe jambo ry'Imana. Muri Yohana mu gice cya 14 ku murongo wa 6 niho umwami wacu Yesu Kristo yiyise ubwe ko ari we nzira. Ijambo ry'Imana rero niyo nzira yo guhinduka izatugeza ku rugero rukwiriye rwo gushushanywa na Yesu Kristo, tukazabasha kubona Imana. Abanyabwenge rero n'abantu bakunda gusoma ijambo ry'Imana ndetse bagakunda no gusoma ibitabo by'abavugabutumwa batandukanye bidusobanurira ubwiru bw'ijambo ry'Imana. Amaraso ya Yesu Kristo atwezaho imyanda yose iyo mu mitima yacu kubwo ibyaha dukora. Ariko ayo maraso ya Yesu Kristo ntacyo yakumarira igihe cyose winangira ntiwature ibyaha byawe ngo wabarirwe. Amaraso ya Yesu Kristo iyo amaze kukweza no kugutunganya, niho n'ijambo ry'Imana ubasha kuryumva cyangwa kurisoma ukarisobanukirwa, rikabasha kuguma mu mutima wawe kugira ngo riguhindure kandi rikuyobore. Umutima niwo muri Yesu Kristo yavuga mu mugani w'umubibyi uri muri Matayo mu gice cya 13. Umurima udahinze neza ngo ufumbirwe, ntabwo imbuto uteyemo zibasha kumera ngo zimere neza zere izindi mbuto. Nicyo kimwe n'umutima wacu. Umutima utihana ngo witeguriye kwakira ijambo ry'Imana ntubasha kwera ngo uhinduke, kuko ijambo ry'Imana ritabasha kuragama mu mutima w'umuntu nk'uwo ufite ibyaha. Ahari ibyaha niho Satani aba yicaye, acaza agakuramo ijambo wumvise cyangwa wasomye akarikwibagiza. Ubundi kubwo kutaba ufite umwuka w'Imana muri wewe, urarisoma ukumva ari nk'igishinwa, ukumva udasobanukirwa, kandi ukumva kubwo kudasobanukirwa utanaryoherwa naryo. Kandi ikindi twamenya ni uko ijambo ry'Imana n'amaraso ya Yesu Kristo biruzuzanya, kuko nanone wihanye ukuhagirwa ntuhite umutima wawe uwushiramo ijambo ry'Imana ngo riwuturemo, wa mubi ari we Satani acaza agafata icicaro mu mutima wawe agatangira kugutekerereza ibinyoma, kandi ibyo agutekerereza urabyemera kuko atakuru ufite muri wewe kuvuguruza amagambo y'ububeshi. Icya gatatu twavuze kigize ubuntu bw'Imana n'imbaraga z'Umwuka Wera, nizo zikomeza ijambo ry'Imana mu mutima wawe, zigakomeza kuri gusobanurira no kuri kwibutsa igihe cyose ukeneye kurishira mu ngiro. Umwuka Wera ukoresha ijambo riri muri wewe kugira ngo ugufashe guhitamo neza, noneho mu bihe byose ugire imyitwarire myiza. Hano tugomba kumenya ko umuntu utagira ijambo ry'Imana muri we ntashobora no kubona Umwuka Wera w'Imana. Umwuka Wera aza mu mutima wawe akurikirana ijambo ry'Imana wabitsemo kugira ngo arikomeze kandi arisoze mu buzima bwawe. Mu magambo make, ni ijambo ry'Imana rihindura imyitwarire yacu, niryo Umwuka Wera ukoresha kugira ngo udushushanye na Yesu Kristo. Umwami wacu Yesu Kristo yarabitubwiye muri Yohana mu gice cya 14 ku murongo wa 15 ati, nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data, nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe Mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Umwami Yesu Kristo rero yatubwiye ati, nimunkunda muzitondera amategeko yanjye,
kandi ntushobora kwitondera amategeko utazi, kandi amategeko y'Imana akubiye mu ijambo ryayo. Ugomba rero kuba uyazi kandi uyafite mu bitekerezo byawe, niho uzabona umufasha ari we Mwuka Wera w'Imana. Twashimangira rero iki gitekerezo hano tuvuga tuti Umwuka Wera ukoresha ijambo ry'Imana kugira ngo uhindure imyitwarire yacu kubwo kuduha ibitekerezo bizima bikomoka ku Mana. Icyakora Umwuka Wera ntukoresha ijambo ry'Imana gusa kugira ngo uduhindure, ukoresha n'abandi bantu nkatwe, ugakoresha n'ibyo duhura nabyo mu buzima kugira ngo utugeze ku rugero rukwiriye rw'igihagararo ca Kristo. Umwuka Wera aha abana b'Imana impano zitandukanye kugira ngo bafashanye. Mu ibaruwa rya mbere Paulo yandikiye Abakorinto mu gice cyaho cya 12 kuva ku murongo wa 4 kugeza ku wa 7, ndetse no mu Efeso mu gice cyaho cya 4 kuva ku murongo wa 11 kugeza ku wa 13, ijambo ry'Imana yatubwira neza riti: hariho impano z'uburyo bwinshi ariko umwuka n'umwe, kandi hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana ariko umwami n'umwe. Hariho n'uburyo bwinshi bwo gukora ariko Imana ikorera byose muri twese n'imwe. Umuntu wese agahabwa ikimwerekanaho umwuka kugira ngo bose bafashwe. Nuko aha bamwe kuba intumwa ze, n'abandi kuba abahanuzi, n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza, n'abandi kuba bungere n'abigisha, kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo, kugeza ubwo twese tuzasora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzasora kuba abantu bashitse bageze ku rugero rushitse rw'igihagararo ca Kristo. Nico gituma umwana w'Imana wese agomba gukoresha neza impano Imana yamuhaye kugira ngo afashe abandi gukura mu buryo bwo mu mwuka. Buri wese rero agomba kwemerera umwuka w'Imana ukamukoreramo kugira ngo ugeze ku bandi ibyo ushaka kubagezaho, kuko twavuze na kare ko Imana ikorera mu bantu. Ushobora kuba ugomba kubabwira ijambo ribakiza cyangwa ribaremesha. Nimba uri umuvugabutumwa uhamagariwe kuvuga uko utegekwa. Imana ishobora kuba ikeneye gukosora abantu bari mu byaha, ugashaka gukoresha umuhanuzi. Nimba rero uri umuhanuzi, hanura uko utegekwa, ntugabanye kandi nturenze. Imana ishobora kuba ishaka kugaragaza urukundo ifitiye abantu bababaye kugira ngo ibasubizemo ibyiringiro. Nimba ariyo mpano yawe yo kwita abatagira kivurira, bikorerane umutima mwiza uko utegekwa, ubatabare kandi ubahumurize. Imana izaninahazwa kubw'umurimo uzaba wemeye ko Imana igukoresha n'ibindi. Icyakora kugira ngo izo mpano zose Imana yasize mu bantu zikugirira umumaro we ubwawe, bigusaba kuba ukunda kwiga ndetse no gushyira mu bikorwa ibyo wamenye. Tugomba rero kuba abantu bahugurika. Umwuka Wera kandi ushobora gukoresha ibyo umuntu anyuramo kugira ngo umwigishe. Ushobora kukunyuza mu burwayi kugira ngo nugukiza ugire ukwizera guhamye. Ushobora kukwigisha gutwarana ukunyuza mu bukene kugira ngo ugire imbaraga zo gushakisha ibisubizo by'ibibazo byawe, noneho uhabonere inkomezi. Ni byinshi Umwuka Wera ushobora kukunyuzamo
kugira ngo ukurere kandi ugukuze, kugira ngo ukwigishe gukunda abanzi bawe, uzana abanzi imbere yawe n'ibindi byinshi ntarinze kudondagura hano. Yobu amaze kugeragezwa mu buryo bukabije, ngira ngo mwese murabizi ibyo yanyuzemo. Utabizi asoma igitabo cyose cya Yobu. Yobu yaravuze mu gice cya 23 ku murongo wa 10 ati, Imana izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'inzahabu. Mu by'ukuri iyo ibigeragezo bitaguteye kwiganyira, ukabinyuramo wihanganye kandi wicecekeye, biragukomeza ukabisohokamo warakomeye, uri umuntu unesha kubwo kubasha kwihangana. Icyo gihe ubasha no gukomeza abandi bari kunyuzwa mu byo wanyuzemo. Umwuka wera rero ushobora no kukunyuza mu bikomeye, kugira ngo numara gukomera ukomeze abandi, ubigishe ubabere urugero. Buriya abantu Imana ikoresha ibikomeye n'abantu baba barageragejwe mu buryo bukomeye bakanesha. Imana rero kugira ngo igukuremo igikoresho cyiza, ibanza kukugerageza, ikagukuramo ubudabagizi bwose. Icyakora ibi byose turi kuvuga nta na kimwe cyashoboka kidasengewe. Gusenga ni umurimo ukomeye wa buri mwana w'Imana. Tugomba gusengera buri kintu cyose, na cyane cyane ingeso zacu mbi, kugira ngo Imana iduhindure. Imana izanwa muri twe n'ibintu bitatu: kwihana, kumenya ijambo ry'Imana, tukarishikamisha imitima yacu, no gusenga. Ibyo bintu uko ari bitatu bigomba gukorwa kugira ngo Imana ize ibane natwe, ibashe no kuduhindura. Ndibuka ko Imana yigeze imbwira ngo fata iminsi 3 usenge wiyirize ubusa, nshiririze uburakari buri muri wewe. Ubundi irambwira ngo fata amasengesho ngoherereze marayika wo kubabarira. Ibyo bintu byari bingoye, kandi ni ukuri inyuma y'ayo masengesho hagiye kubona impinduka zigaragara mu myitwarire yanjye. Nicyo gituma mpamagarira buri wese gusengera ingeso ze, na cyane cyane izamubase zikamunanira kureka, zikamubera ikibazo. Twariho tuganira ku cyo twakora kugira ngo duhinduke mu myitwarire yacu, noneho duse na Yesu Kristo mu ngeso zacu zose, tuzabashe kuja mu ijuru. Twavuze ko guhinduka k'umuntu kutoroshe. Kugira ngo umuntu ave muri kamere yavukanye, ntabwo ari umurimo w'umunsi umwe, ni umurimo umara iminsi umuntu afite kubaho kwe, ukarangira ku munsi wo gupfa kwe. Twavuze ko kugira ngo duhinduke ko tugomba ubwa mbere kwakira agakiza, tukemera Yesu Kristo ko atubera umwami n'umutware. Icya kabiri, tugomba kwemera kwakira ubuntu bw'Imana bugizwe n'ijambo ry'Imana, amaraso Yesu Kristo n'imbaraga z'Umwuka wera, kandi tukabyakirana kwizera yuko ubwo buntu bw'Imana bubasha kuduhindura. Tugomba kandi kwemera ishuri Imana itunyuzamo y'ibigeragezo, tukabinyuramo twikomeje kandi twihanganye. Tugomba kandi kwemera guhugurwa n'abandi bakozi b'Imana, kugira ngo impano Imana yabahaye natwe zitugirire umumaro. Kandi natwe ubwacu tugomba gukoresha izo mpano Imana yaduhaye kugira ngo tugirire abandi umumaro, tubabere inyunganizi. Nk'uko ijambo ry'Imana ribidusaba, tugomba guhora dutyazanya. Mu Migani mu gice cyaho cya 27 ku murongo wa 17, ijambo ry'Imana yatubwira riti, uko icyuma gityaza ikindi niko umuntu akaza mugenzi we. Kandi ibi byose bigomba guherekezwa n'amasengesho ahoraho. Ubutaha tuzatangira kuganira ku mpanuro ya 5 Umwami wacu Yesu Kristo atugira kugira ngo azatujane mu ijuru. Nayo niyi: mube maso musenge, mwirinde mwe kwibagirwa, kandi mufungurire Imana imitima yanyu. Telefone zanje ni 0788 517454 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com christineNyakamwe@gmail.com.
nagira ngo abipfuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abipfuza gushishikara nabo kuzitega amatwi mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone ni kuri 0788 35 0747. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radio Izuba buri cyumweru kuva saa 1 kugeza saa 2 za mu gitondo. Ikindi abipfuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora hano Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari c'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa 3, ku Gisimenti muri farmasi yitwa Karo Pharmacie iruhande ya alimentation yo kwa Ndori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri mu rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni 4. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza na Yesu Kristo, en français Le salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bakafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, uwo atazajana kwa data tazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa Dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu Gifaransa ni Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twipfuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo Gukina birarangiye, mu Gifaransa ni La récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari mirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe Kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, iki Gifaransa naco kiragura amafaranga 1000
y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. Bicaraga ku migezi y'i Babuloni, tukarira twibutse iwacu, imitima yacu yari yuzuye agahinda, kuko nta mutabazi twari dufite. Turapfukama dutakira Uwiteka, aratwibuka adukiza amaboko, yabatujyanye w'iminyago aradutabura, tugera i Siyoni kubw'ubuntu bwe. Twasaga n'abarota ko dutashe, amarira atemba kubera ibyishimo, indirimbo nshya zuzuye ibitabo byacu, ubwo twitegeraga ya migabane. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso Yesu ko yadutahuye. Amahanga yose abonye iyo mirimo, baratangara bubaha Uwiteka. Igitinyiro n'igikundiro by'Uwiteka Imana bigotabaga muri Yerusalemu. Kibabaje nuko benshi bibagiwe, imitima yabo iradamarara. Oh, birengagije za ndahiro barahiye, ubwo bari mu ishyamba ry'ikibira. Ndamanura inanga nicare ndirimbe, mpamagara abanjye mbarema agatima. Oh, tuzakorera Uwiteka, waduhaye amazi tunyotewe. Jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka Imana, waduhaye amazi tunyotewe. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye.
nshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho nkorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje nguze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda ntukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguwe neza ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? arambwira ngo wewe nende ngewe ngo wewe ngewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe. hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefona niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe